Mwiriwe. Nk'uko bisanzwe rero dukomeje amasomo yacu ya buri munsi kugira ngo tunoze umurimo wacu. Murabizi hagenda haba impinduka uko bwije n'uko bukeye mu mirimo yose. Ni muri urwo rwego no mu mirimo yacu nabwo habonetsemo impinduka, kandi tukaba dusabwa kugendana n'impinduka zabaye, sibyo? Intore ntiganya no mu nzira z'inzitane. Okay, good. Muzi ko tumaze iminsi twigira kuri palette nini. Iyo bavuga palette nini bavuga turebera kuri uyu mwanya, iyi espace. Tumaze iminsi twigira kuri palette ifite espace ya santimetero 40. Urabona ko kwinjizamo hano byabaga byoroshye cyane, ku buryo niyo bagumye bagabanya uri kwinjizamo nta kibazo. So habaye impinduka, ubuyobozi bwa polisi bwasanze bidakwiye. N'ubundi umuntu wigiye hano ntabwo yabaga azi imashini ku buryo yajya gukora mu ruganda runaka. Niyo mpamvu habaye impinduka, baradutekerereza batuzanira palette ifite santimetero 10 na kangahe? 15. Sibyo? Kwinjiramo hano rero urabona ko bitandukanye cyane n'uko wakwinjiramo hano, biragoye. Niyo mpamvu dufashe uyu mwanya bose bari maze iminsi twigira kuri iyi ngiyi. Reka dufate umwanya wo kubasobanurira uburyo binjira mu mwanya mutoya, sibyo? Nuba uko twateruraga hano biratandukanye, sibyo? Ibipimo twagenderagaho hano biratandukanye. Niyo mpamvu tubasabye gukurikirana pratique tugiye gukora, sibyo? Bigiye gusa, ariko birasaba iki? Ubushishozi, ubushishozi bwinshi, kwigengesera kurengeje, sibyo? Badutangire. Ubwo murakurikirana kuri mashine uko tuzamura, uko ducurika. Ntabwo ari byo, hari igihe twacurikaga gakeya, nanone ntabwo ari gakeya, ni ku bipimo, ku madegre, sibyo? Urabona ko mashine hari ukuntu imeze gutya wihereje, hari n'ukuntu imeze gutya wacuritse. Ubu rero ni ugucurika par degre, bivuze ngo umuntu uzajya uva hano azaba afite ubushobozi bwo kuba yajya gukora examen muri Bralirwa, muri Skol, mu nganda, kuko uzava hano uzi byose, sibyo? Bivuze ngo nimwe batekereje cyane, sibyo? Kadutangire rero uko bisanzwe. Watsa imashini ukandagiye kuri fere, warangiza ukazamura amenyo gahoro, iba hari hasi. Urabona ko amenyo hariya avuye hasi santimetero 1. Warangiza ukihereza yose nk'uko bisanzwe, ukaregera amenyo neza, warangiza ugakuramo filime nk'uko bisanzwe. Bagiye guterura noneho sasa. Iyo ugeze hano rero uracurika urabona ukuntu hano ducuritse, urabona ukuntu ducuritse hano, urabona ko hano byinjiramo giye. Ariko isomo rivuye kuba ngeze hano sinirirwe manura, sinirirwe ngira gute, biriya byo gusetinga, ni uko byatewe n'uko nazamuye hano. Wabonye ko nakuyeho gatoya, hanyuma hano ni kanseri, sibyo? Haganye ucuritse gatoya wazikagenda. None birasaba ngo ucurike. Urabona ko hari igihe ucuritse amenyo ameze gute nyine, sibyo? Noneho hano uhita wibaho gatoya cyane gatoya, hano uhita winjira. Iyi ni palette n'izo mu nganda, sibyo? Uzikomere twigaga tukava kuri ino tugura kudu mitoya, aho ntabwo tuzongera kubona. Abashaka kwihutira, abashaka ama experience, ni aka ngaka bagenda bigira. Mwakabonye? Bizatuma n'iminota yawe Wagombaga gukoresha ikaburimbo. Birasaba kuri hasi gato y'amenyo uhite wihereza, nugera hano uhite ucurika, uzahita winjira mu kirego, sibyo? Wabonye ko bya bindi n'ubundi amenyo ageze aho agomba kuba, munsi ya rwo rubaho rwa hehe rw'inyuma, sibyo? Hanyuma terura nk'uko bisanzwe santimetero 20 wihereze. Yego? Umva nkurikira videwo. Hari ibintu tumaze iminsi twiga kubifata byarabananiye. Urabona ukuntu njye none yiparitse, urabona uyu mwanya uri kureba si nguyu mwanya uriho, ukuvuga ngo uhita uzamura diregite udushyira hano hejuru, sibyo? Niho mwe muraza, hari igihe muza ukabona umuntu yaziye iruhande rumwe, noneho yagera hano gushyiramo bikamugora. Ibanga ntarindi turuka kuri wafashe igipimo uzitereke hehe, ubona ko urimo hehe hagati no hagati. Ni ibintu ureba iyo wicaye mu ntebe ubireba, apana kuza waje iruhande. Iyo uje iruhande kugororera hano ntabwo bishoboka. Ni hamwe usanga wageze hano ugasanga wabyishe, ubundi ugasubira inyuma, iminota iri kugenda, sibyo? Kandi muri exame n'iminota iragize gute, irabarwa, sibyo? Kubikora neza ni kimwe no kubikorera ku gihe ni ikindi. Okay. Murabona ko birimo, araho nibeshe birimo neza cyane rwose. Ni ukuvuga ngo inyungu zo kugorora bituma iyo ugeze hano udatangira gushakisha urajyana hirya urajyana hehe, ahubwo waje tuduwa uragera hano uhite utereka. Mu gutereka rero hano naho byahindutse, siga nka santimetero 1 cyangwa 2 mbere yo gutereka. Mwakabonye? Urabona kano kantu usizemo hano, sibyo? Wakabonye kano kantu usizemo hano? Noneho gerageza hano wasiga santimetero zingahe? Nka 15, kubera ko turaza tugacurika bihita bihuriramo na za 20, sibyo? Urabona ko uyu muzigo uteretse mu buryo bwiza, sibyo? Reba umwanya uri hano, urebe n'uri hano, urebe n'uri hariya, urasanga bigize gute? Noneho iyo umwanya uri hano ungana n'uri hariya, usanga na hano bigize gute bingana. Apana kubishyiraho wabitangiye, sibyo? Ni ibintu byoroshye, ni ibintu biri. Ubwo rero iyo umaze gucurika, tuvuge twaje duteruye gutya, sibyo? Ubwo tugiye gutereka twitonze, duhita ducurika. Ni ukuvuga ngo ucurika uri kubireba, simbona biri no kugaragara. Ucurika uri kureba, gusohoramo tugahengereza biremewe, sibyo? Ucurika uri kureba ku buryo amenyo, ku buryo aya menyo yacu ubona ko karimo hano hagati no hagati, hahana ari gukurwa, sibyo? Uracurika bikaza ukabona amenyo arimo hagati no hagati, nta ntabwo ashobora gukuba, ubu wireba neza ni ibintu bigaragara. Warangiza ukagorora amapine, ukareba ku mapine ko agororotse, sibyo? Ntukapime amapine ameze gutya. Ugorora amapine, ugashyiramo vidansi y'inyuma, ukavamo witonze. Wagera muri metero imwe ugahagarara ukamanura tayari ukihereza, ugashyiramo vitesse y'imbere, ugategereza umujaji ko akujajinga akareba ko wapakiye neza, sibyo? Ntabwo bitindaho cyane, iyo ataguhakaniye uhita uzamura, sibyo? Wamara kuzamura ugacurika nk'uko bisanzwe mu itegeko byitwa kwakira umuzigo, sibyo? Ntabwo ari uko gucurika gusa. Hanyuma rero kwinjiramo, n'ubundi winjiramo ushishoza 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 n'ubwenge bwinshi ku buryo hano rero na 30, sibyo? Turi bari gushaka ibipimo ku buryo aya menyo yacu agomba kuba ari munsi y'iki y'uru rubaho rwa nyuma, atarenze, sibyo? Guterura amenyo yarenze hano ntabwo byemewe, ubutsinzwe babara ko watoboye imifuka y'inyuma. No guterura aya menyo ataragera munsi y'uru rubaho, no guterura aya menyo ataragera hano, urumva? Sibyo? Ntabwo byemewe, sibyo? Ni ukuvuga ngo iri ryinyo ntugomba guterura riri hano imbere y'urubaho, ugomba guterura ryagize gute? Ryarenze uru rubaho, sibyo? Ugomba guterura riri munsi y'uru rubaho, apana guterura riri hano. Hano uba watsinzwe, niyo ryarenze nabwo uba watsinzwe. Yego? Noneho rero subirimo neza hano, tugiye kureba mu gihe twapakiye gutya, aha twasize santimetero 20 na hariya 20, sibyo? Ubu tuba twapakiye neza, hano uzaba uzi santimetero zingahe? Hagati ya 40 na 30, sibyo? Ni ukuvuga ngo hano twinjiyeho gatoya tugera hano, ntabwo amenyo yaba arasohoka, ariko duteruye aya menyo hano bitaragera muri 40, bikiri muri 40 nabwo ntabwo amenyo aba aragerayo, aba ari hehe? Aba arimo hano hagati atarinjira munsi y'urubaho, sibyo? Ni ukuvuga ngo n'ibipimo twakoreshaga hano nabyo byahindutse, kuko murabona ko n'iki cyuma nacyo cyagize gute? Cyabaye gitoya, sibyo? Palete yabaye ntoya, n'imodoka dupakiraho iba ntoya. Niyo mpamvu ibipimo byose byahindutse, kandi dusabwa kugira gute? Kubyubahiriza. Nta kindi kubyubahiriza, nta nicyo bisabwa, ni ukubyiga tukabifata nk'uko twabyize, sibyo? Sibyo? Twe tubigisha turabizi, ubu rero ibyo dufite mu mutwe namwe mugomba kubitunga mu mitwe yanyu, sibyo? Yego. Warangiza ukora ko amapine yagororotse, sibyo? Nk'uko bisanzwe, kuba amapine agororotse ni iki? Ni ukuba uri kureba aka gati, wakabonye? Warangiza ugaterura nk'uko bisanzwe, wamara guterura ukihereza, sibyo? Wamara kwihereza ugashyiramo vitesse y'inyuma ufashe file, ukayicunga ukayijera, ukaza buhoro buhoro, wagera muri ya metero ugahagarara, ukamanura muri santimetero zingahe? 20, sibyo? Ewa mura munyice video. Kanya hapo kutumia na Ibanga ni uguturuka kure uri kureba aho ugiye gutereka, ugafata igipimo uri kure, apana kuza gushakira ibipimo hano hafi, kubifatisha biragoye, sibyo? Nk'uko twateretse gahunda n'ubundi uramanura, ntutereke hasi komite, wageza hafi ukareba ukubona ko ntabwo ndayikoza hasi, warangiza urabona ko byahise birekurana deja. Rero ni ibintu biba bibiri, apana kumanura ukoze hano utsinzwe, sibyo? Wabibonye gutya utsinzwe, sibyo? Ahubwo uramanura buhoro, sibyo? Wageza hano ugacurika amenya akarekurana. Nanone ntabwo bacurika gutya ngo bagende bageze hano kuri ziriya mbaho, bacurika ku buryo ni ibintu biba bigaragara, urumva ni ibintu biba bigaragara ku buryo ugira gutya bikarekurana uri kureba, sibyo? Warangiza ukareba ukagorora amapine yawe ukavamo mu buryo bworoshye, sibyo? Mbere n'igihe parikingi rero ni cyane.